umugambi mufite umugambi wo kumwica mufashe umuriro w'Imana imbaraga z'Imana ukoresha ibintu bitangaza by'Uwiteka mumufashe nuda ahandi muzamwica ryari murashaka kumwica ryari izina ryese umuriro w'Imana umuriro mwaje muki mumaye mwizina ryese yabakuye bamavuye kwa Nyarwanda yabakuye mwizina ryese umurinda muresha umuriro udasanzwe yabakuye Kanyarwanda yabakuye igatuna kwande igakubaza mwizina ryese umuriro w'Imana imbaraga z'Imana igatuna kwande isha soka numva uragenda wasubira igatuna kwande igatuna kwande ndakubaza umuriro w'Imana ugutwi igatuna kwande kwa mugisha soka none urugendo soka mubebe soka ugende muri mambo bangaye icumi gusa ndamusoke tugeze ku munsi wa gatanu nta gikuba cyacitse. Ibyo byose nishimwe tugomba gushimira Imana ko yabaye mu ruhande rwacu. Amen. Zaburi y'ijana na 24 tuvuga ngo iyaba Uwiteka atari wabaye mu ruhande rwacu, ubwo abanzi bacu batwagurukiraga baratumize bunguri. Ariko Imana ishimwe kuko wabaye mu ruhande rwacu. Haleluya. Ishimwe kuko wabaye mu ruhande rwawe, nanjye ka mu ruhande rwawe. Ibyabega suko bitabuze, suko bitari biri, ahubwo nuko uburezi bw'Imana bwabanye nawe. Urakurinda ibitero by'abarozi, ibitero by'abagome, ibitero by'abanzi. Iyo byo byose Imana ibitesha agaciro ku buzima bwawe. Imana ishimwe ko yakugejeje uyu munsi, kandi cyatumye gusiga kwari kugira ngo mu gihe nk'iki ugire umumaro mu gihe nk'iki. Amen. Dushimira abakozi b'Imana batubanjirije rero, dushimiye Pastor David, dushimiye Pastor Aaron, dushimiye Evangeliste Florentine hariya ni Mukanyarwanda sajye mfite magana Yesu nashimwe. Abo bose Imana bamugisha, coalition Imana y'umugisha, umukameraman Imana y'umugisha, n'abandi wese Imana ibamugisha, ari n'abatabashe kuvuga ba Evangeliste Joyeuse ku murongo wawo wa kabiri. Nge naho ndi guhera yavuze cyane ku bintu by'umugabo witwaga Abraham, nanjye nibyo nje kuvugaho, ariko hari message Imana yampaye kuvuga kuri ayo magambo, nanjye ari yampaye kuvuga kuri ayo magambo. Hari Imana kwa message ikayitanga mu gice kimwe no ku mirongo isa, ariko topic n'izize zisa, kuko ashobora gukoresha umurongo kuva kwa mbere kugera kwa kane, agakoresha wa kabiri wa gatatu n'uwa kane, ariko jewe yenda Imana ikamuha mbere, kandi nawe yabusoma kugira ngo byose byuzuzanye, kugira ngo izina ry'Imana rihabwe icyubahiro. Ubundi message z'Imana ziruzuzanya, ubuhanuzi bw'Imana buruzuzanya. Iyo bugiye butuzuzanya
ntabwo buba bwavuye hamwe, buba bwavuye ahantu hatandukanye. Amen. Si byose Yesu nashimye. Ariko nashimye ijambo yatwigishije. Haleluya. Ngo umutima wawe n'isaso yawo biri hehe? Ngo kandi umutima wawe uri cyangwa urara, ijambo ry'ubwenge sinzi niba mwaryumvise. Aho umutima wawe urara niho ibirenge byawe bizundikira, niho bizindukira, kuko ibyo urarikiye nibyo bikuyobora muri make. Yesu nashimye. Reka dusome rero igice cya 12 ku murongo wa 2 avuga ngo nzaguhindura ubwoko bukomeye, nzaguha umugisha, nzogeza izina ryawe, uzabe umugisha, kandi nzaha umugisha abakwifuriza umugisha, kandi uzakuvuma azamuvuma, kandi muri wowe nimo imiryango yose yo mu isi izaherwa umugisha. Uyu murongo wa 2 urashatse ko tuganira cyane, uvuga ngo nzaguhindura ubwoko bukomeye, nzaguha umugisha, nzogeza izina ryawe, uzaba umugisha. Nimwakire ijambo ry'Imana mu izina. Amena. Yesu nashimye. Uyu munsi ni umunsi n'iby'Imana yaguteguriye, n'ejo afite ibyago. Yesu nashimye. N'ejo hashize hari ibyo wabonye cyangwa hari ibyo wabuze, ariko uyu munsi ni umunsi utazongera kugaruka mu buzima bwawe, kandi ni umunsi Imana yakuremeyemo kugira ngo wowe nayo ibashe gusohoza icyo yavuze muri wowe. Haleluya. Haleluya. Kandi cyo ikigomba kugusohorezwa si icyo abantu bavuze cyangwa bateganyije cyangwa batekereje cyangwa bagambiriye kuri wowe. Haleluya. Bazabigambira ariko ntibizasohora, ariko icyo Imana yavuze kuri wowe, icyo Imana yagambiriye kuri wowe, ijya gisoza byanze bikunze. Yesu nashimye. Imana yacu icyubahiro cyatubyihorera. Yesu nashimye. Haleluya. Hari amagambo yahise atambutse ngo Aburahamu yavukanaga n'abandi bene se bari bahari n'ibyo, ku mugabo witwaga Tera wari ubyara bita muri Uriya Bakarudaya, nk'uko nabo hari abo muvukana. Yesu nashimye. Haleluya. Nk'uko nabo hari abo muvukana, ariko ngo Imana imanukira kuri Aburahamu iramubwira ngo Aburahamu we, haleluya, va mu gihugu cya se uze mwereke igihugu uzajyamo. Yesu nashimye. Reka tugire gutya twese, ariko mbabarira use musukuma cyangwa se nk'uwireka gato mugenzi wawe, umubwire uti kanguka tugeze mu gihe cyiza. Niyaba umukubita urushyi, babemeye bose cyangwa rubanza. Niba rero mwakangutse tugeze mu gihe cyiza, icyo gihe cyiza si icyanjye ahubwo ni icyawe. Nanjye mfite icyanjye cyo kugira ngo, haleluya, umurariko w'Imana cyangwa randevu y'Imana yatumye kuza hano ubashe kuwakira, ubashe kuwinjiramo, ubashe kuwubonesha amaso yawe, ubashe kuwakiriza amaboko yawe. Haleluya. Namugambura ngo ntugucike, kuko ntugucika kuzongera kubona undi biragoye. Amena. Haleluya. Petero na Yohana babwiye cya kirema cya kirema gitwa cyiza, barakibwira ngo ifeza n'izahabu ntabyo dufite, ariko dutumbire gusa. Nawe nubwo ntacyo wabona kiri hano, ariko tumbira gusa. Haleluya. Nubwo nta feza nta n'izahabu, ariko ikiruta ifeza n'ikiruta izahabu kiri hano hantu, kandi icyo ngicyo nicyo kirema ifeza n'izahabu bikabaho. Yesu nashimye. Muraza kumva nimuhumura, kandi muraza kunezerwa, kandi muraza kuzura umwuka wera, kandi muraza gufasha nubwo bikibagoye. Amena. Haleluya. Urashobora kuba ugowe nk'uko Aburahamu yaragoye cya gihe akiri muri uri kwa se, ngo Aburahamu
haleluya. Ntabwo ndi bujye mu bya Aburahamu cyane ngo mvuge yenda amateka ye na se cyangwa n'ibyo bakoraga, ariko ngenda ashaka kuvuga amateka ya Aburahamu n'Imana. Turumvikana? Abadari tuzamura ikintu cy'Imana. Zamura cyane. Ndebera abantu batashye. Ndebera abatari uko bangana. None se niba mutumva ibyo mvuga muraza kumva ibyanjye. Amena. Haleluya. Haleluya. Niyo mbabwa ngo muze kwaye bazitabaza n'ibikanga. Kuko imitima yabo aho ibirenge byabo bamwe imitima yabiri niho n'ibirenge byageze. Bamwe barizanya Bugogo, abandi barizanya Kimisagara mu masoko. Yesu nashimye. Nababwiye ngo navuga ibya Aburahamu n'Imana. Haleluya. Uyu munsi ndakwinginze ngo wumve ijwi ry'Imana uko rivugana nawe. Aburahamu yumva ijwi ry'Imana, arangije yumva Imana imubwira ngo va mu gihugu cy'iwanyu, mu muryango w'iwanyu, uve mu bavandimwe bawe, uzajya kwereka igihugu mujyanamo. Haleluya. Uyu mugoroba hari icyo Imana ibwira nawe, kuko hari ahantu igambiriye kukwerekeza. Shaka gutanga narebye kukubuza kujya kujyana ibiturisho, ndavuga no yareka nayo kwivanga mu mirimo, ariko urabona umwanya wo kuzitanga, sibyo? Amena. Haleluya. Noneho abantu baravuze ku buzima bwawe, abantu baragurutse ku buzima bwawe, abantu bagize ibikorwa n'ibiki byose ku buzima bwawe. Hallelujah.
ibyo abantu bakoze, hari ibyo Imana igambiriye kugukorera. yewe haleluya. reka mbabwire akantu gatoya, ndagira ngo ngimbwire ngo ibyo abantu bakoze n'ibyo bagane n'ibyo bateze n'ibyo bakoze ku buzima bwawe, hejuru y'ibyo, haleluya, Imana yakubwiye ngo humura, yewe nijye mvuganye nawe, nyuma y'ibyavuye uzapfa ntacyo wigerejeho, yewe nzaguhindura ubwoko bukomeye. nyuma y'uko bakubwiye ngo uzapfa ntacyo wimariye, yewe nzaguha umugisha. nyuma y'uko bakubwiye haleluya ngo ntawe ukumva nta n'uwakumenya, Imana yakubwiye ngo izakugira ishanga rikomeye. haleluya haleluya. Yesu nashimwe. abashoje tuyimana yacu icyubahiro. si byose none se zarira amaruka zashonje koko. amena haleluya. ni muhumure, Imana ifite byose. ni mwumve ikivugana nawe. hari ishusho abana b'abantu bakundamo, ariko n'ishusho Imana ikubonamo. hari ibyo abana b'abantu bagutekereza, hari n'ibyo Imana igutekereza. mureke mbabwire akantu gakomeye. haleluya haleluya. hari ijambo rimwe muri Yesaya rivuga ngo ndamira agasuzuro ka bene Mori, ndamira n'ibitutsi bya bene Mowabu. turumvikana ngo ibitutsi babatutse n'agasuzuguro babakubise, ngo bakavuga ngo nimuryame, barangiza bakabakubita ibiboko, barangiza bakabikoreza. haleluya. n'ingegene cyangwa se ya mitwaro yo muri Egiputa yo kugira amatafari, ariko Iteka rivuga ngo haleluya, ngo nje kubabatura, ngo mbature iyo mitwaro, mbaruhure, ngo kandi uburetwa buzabarwa no gusigwa. Imana ije kubasiga mu izina rya Yesu. nimwakire gusigwa n'Uwiteka. haleluya haleluya. Imana ibahanagurira abarozi, abagome babasize byose. Yesu nashimwe. Imana ibahanagure mu maraso yanyu ibyo mwariye n'ibyo mwanyoye. Imana ibahanagure ku mibiri yanyu ibyo mwarenze n'ibyo mwatambutse. Imana itwike imbaraga z'umwijima zose zakora ku buzima bwanyu no mu byanyu. haleluya. uyu mugoroba Imana ivuganye nawe, iravuze ngo tesha agaciro ibyo wumvise mu buzima bwawe. aho bari babikoze, Yesu nashimwe. Yesu wamwirunge aranje bareka ngo uziki, ati nusa abantu bameze nk'ibiti, abantu bameze nk'ibiti by'Imana icyubahiro. wese ne barazamuka, abantu bameze nk'ibiti. amena. ibiti ntibyumva. Yesu nashimwe. haleluya. uraze kubwiriza ibiti, haleluya, biravuna. ariko mu izina rya Yesu tugiye kongera dusenge. bantu bameze n'ibiti none bahinduka abantu. si byose imbaraga z'Imana zishe muri mwebwe zibahindura abantu, zibavanemo umwuka w'ibiti. si byose. amena. noneho Imana ibwira Aburahamu, iramubwira ngo Aburahamu we, nubwo uzi kurwanya pasi, wajyaga n'icyo, wambaraga n'icyo, waryamaga n'icyo. haleluya. ariko ubuzima bwawe ntabwo ari kuzaba, ntabwo ari kuzagira, kugira ngo ufite umugambi mwiza. reka nkubwire akajambo kamwe, reka nkubwire ngo haleluya, nta mwana w'umuntu n'umwe ufiteho ijambo. hari ibyo bajya bavuga kwita ngo batabisaza, bagiye mu bitabareba, kuko nta mugambi bagufiteho. umugambi ufitweho n'Imana, kuko n'isi. haleluya. ijambo n'Imana. haleluya. ntabwo ijya yita ku magambo y'abana b'abantu, ayo batuguze, ayo baguteranije, ayo. haleluya. hari ikintu kimwe mu ndimi Imana kiri, nubwo Imana itajya yumva
Amen. Haleluya. Nimureke ndabwira akantu gatoya mutazi ariko sigaze mu ngo kanditse muri Bibiliya ariko ni akantu watekereza. Hari igihe bishoboka yuko Aburahamu Sete ashobora kuba yari yaramuvuye akamba kwa kigoryi tubona bene se uko bambaye aho umuvuga n'uko ameze niyo mpamvu musanga ku bigirwamana hari n'abantu se ku bigirwamana bashobora kuba barakoraga muri za minisiteri bashobora kuba ari abapiloti batwara indege bashobora kuba ari abantu bakomeye cyane ariko Aburahamu impamvu amusiga ku bigirwamana bye ni uko yirirwaga mu rugo nuko yirirwaga nta kandi kazi yari afite ariko samenya ko bakwibagirwa samenya ko bakwesa inyuma abavandi bakamutererana ariko bari kazi yo kugaba n'ubwo bimeze gutyo. Haleluya. Nubwo bimeze gutyo haleluya nubwo batakumenya ayo ni abakoraga bagafata ntabwo ushaka kugaruka kuri Dawudi ariko Imana aravuga ngo Aburahamu we nubwo so na nyoko n'abavandi bashobora kuko bagufata atari kuko bagufata ese umufata yewe nyumva ibyo gutekereza. Haleluya. Umva ibyo Uwiteka gutekereza uyu munsi aravuze ngo yewe nzaguhindura ubwoko. Arangiza bamwogeza izina ryawe bisobanurwa yuko Aburahamu atarazi none se yarazi nabi n'ibigirwamana byari bimuzi ko bitavuga ibyangaga abanyagihugu nibyo bari baziranye. Haleluya. Icya kabiri nta kintu Aburahamu yigiriraga ariko Imana amwamba ngewe nzaguha umugisha. Haleluya. Nzogeza izina ryawe nzakugira ihanga rikomeye gusumba abaganga abantu bagushyize hejuru. Reka mubwire ibyakugendaga hejuru Imana iraje kugira ngo ihindure ibyari hasi bijye hejuru ibyari hejuru bijye hasi kuko Imana niyo ije gukora ibyo abana b'abantu birarangiye. Amen. Haleluya. Yuko batuzwe n'abana b'abantu abasuzugwe n'abana b'abantu abataye n'abana b'abantu Imana ijya gusohoza icyo bavuzeho. Rwari igihe bakorera disi ntarakaririmba ariko Imana wasambaye kuririmba. Imana ni impano yo kuririmba dirija wasayisaba ikangabanyiriza abana. Amen. Hari akaririmba aririmba ngo abana b'abantu barakora ntacyo uzimarira bakora kubona ntacyo uzageraho ngo ariko Imana we yakureba ikakubona uruti ibikwerere n'ibishongore. Haleluya. Ikakubona uruti ibikwerere n'ibishongore ariko abana b'abantu bakora ntacyo uzimarira. Haleluya. Imana ibwira Aburahamu ngo yo yakureba ikabona uruti ibikwerere
Haleluya. Hari n'abaza biyoberanyije tujya tubavumbura bakaza ari abasiteri biyoberanyije ngo baje gusuzuma twebwe impano zacu, kureba ko dufite ubushobozi bwo kuba twakwishyura hano, kureba ko haleluya haleluya reka mubwire haleluya. Ntabwo twebwe turavuga abantu, ntabwo turavuga ibyo abantu bavuze, ahubwo turavuga Imana tuvuze. Uravuga Imana aribyo yakuvuze, nibyo byakurinze, nibyo bikikurinda, nibyo bizarinda uva muri iyi si bikikurinze. Haleluya haleluya. Tureba abatariho itorero Siyoni, ariko mu ijuru Imana tureba igasanga turuta ibikorere ndetse n'ibishobora by'amatorero ari hanze haleluya amena. Yakurega nk'umumama muri karitsiye ubona ntacyo uzimarira, abana bawe batazigira bajya ku ishuri bakazambaye ihoho, ariko Imana yakureba iri mu ijuru ikavuga ngo mwana wanjye kubera iki n'iki nzakugira ubwoko bukomeye. Abana bawe bazaba amahanga akomeye. Nzogeza izina ryawe. Hari abatakuzi utazanasaba ko bakumenyere, ahubwo bazaba Imana yose baje kugushaka, kuko Imana hari icyo yakoze kuri wowe. Haleluya. Salomoni cyangwa se Salomo ni umwana wa Dawudi wavutse ku mugore wa wundi wari wanani wawe. Uriya mugabo yishe apana na bara. Uriya wa Uriya yari umugore wa Uriya. Yari umugabo wa Uriya, baba yari umugore wa Uriya. Dawudi amaze gusambanya muka Uriya yicisha Uriya, arangije amubyaraho umwana arapfa. Uwa kabiri wavutse ni Salomo. Haleluya. Ngo ariko haleluya nimubura nta muntu wavutse atari mu mugambi w'Imana, nta wavutse kubera Imana, ahubwo umwana buri wese imufiteho igisomo cy'abana b'abantu bamuziho, si byose. Haleluya. Nubwo Salomo yavutse akavuka ku nshoreke, hari abandi bari baravutse ku nshoreke. Haleluya. Ngo ariko Dawudi agiye kubakira Imana inzu, Dawudi Imana avuga ngo ntushobora kunyubakira inzu, nzayubakirwa n'umwana witwa Salomo. Haleluya. Yesu nashimwe. Ngo Salomo amaze gusaba Imana ubwenge, Imana imuhana n'ibindi byose, ngo arangije umugabekazi w'Isheba. Haleluya. Iyo amaze kumenyekana utumira abantu bagusaba rahevu, ntabwo utumira ahubwo bagusaba rahevu. Reka gasubiremo, ntabwo ushaka abantu baragushaka, ntabwo uri inyuma y'abantu bakwiruka inyuma, ntabwo wihamagara abantu baraguhamagara. Haleluya. Umugore w'Isheba, umwamikazi w'Isheba, ngo aza kureba uwo muntu w'igitangaza mu isi, bagiye kuza bagusanga, bagiye kuza bareba itaburo. Yesu nashimwe. Ngo dore baraje bavuye iburasirazuba abandi burengero bwabo, baje bagushaka, baje babarizaho, kuko Imana hari ibyo yakoze. Umwami w'Isheba, umwamikazi w'Isheba, ngo azana amaturo, azana amafarashi yikoreye, amafeza n'amazahabu. Ngo ageze kwa Salomo, ngo yamaze hafi amezi abiri. Nta n'icyo yakoze mu kwa Dawudi. Humbura Imana izaza ntabwo azabasha kugusura, ahubwo azabazanya amaturo, bazaza n'imigisha. Turumvikana. Yesu nashimwe.
haleluya. Hari igihe warugeze ngo cyo guhanga abashyitsi, si byo se? Wakumva umushyitsi akubaye kuza kugusura, ahubwo ukumva uhuye n'intambara itabaho, ukanamubwira ugatangira kubeshya ugakora ibya bintu, uzakira umushyitsi none utagera kubeshya ariko buriya nubwo ubibwiye nawe ifite gahunda y'ikikwa no kubona agasukari kamwe ko kumwakira. Ati bwana waraje kumusoma, utwo nari kurya araje n'umwakiriza. Oya, bagiye kuza batizaniye, bagiye kuza bazanye amaturo, bagiye kuza bazanye amafeza. Nuko araho mwene data dusobe wabe tubigishije ngo aravuga ngo umwami w'Isaremu, umwami w'Isaremu aza kwakira Aburahamu, ngo arangije Aburahamu, haleluya, ngo amuha amaturo n'ibyacumi, ngo arangije umwami w'Isaremu ngo amweshe umugisha. Uyu munsi wakira umugisha w'Imana, uyu munsi batanga umugisha w'Imana, uyu munsi amateka yibuka, haleluya, haleluya. Reka mubwire n'ababikoze n'ababivuze nabo bagiye kubyumva, kuko Imana igiye kubivugira ku mugaragaro yuko iguhinduye, iguhinduye ishyanga rikomeye cyane. Iryo shyanga nawe wagisukira kuko rirakomeye, nawe nawe uzongera kukwisukira. Abarozi ntibazongera, abapfumu ntibazongera, abagome ntibazongera, abagambanyi ntibazongera, kuko Imana ikugeza ishyanga rikomeye. Yesu nashimwe. Reka mbabwire ikintu kimwe cyane hanyuma maze dusenge, sibyo? Mu mwanya ndaza kumva rero ko dusenge. Hari umuntu wakoraga akazi ni muri banki, turumvikana, yari umugishiye kwa kundi babandi bakora kuri gishi. Noneho yari umunyabwenge cyane, arangije kubera ko uwamukoresha umukoresha yenda dufate nka manager, yari manager hano dufata nka manager. Noneho akamwangira iki kuko amusumbye ubwenge. Yesu nashimwe. Amen. Yesu nashimwe. Baraza kutubwira icyo beretswe. Amen. Ntabwo bamenya bari mu muntu. Noneho amen, aramwanga akajya amuteranya hejuru ku buyobozi bukuru, amuteranya amakosa atakoze. Yesu nashimwe. Arangira akavuga ngo nasaba imbabazi. Undi aravuga ngo njye sinshobora gusaba imbabazi by'icyo nakoze, sinshobora. Amen. Noneho akaza uwo managa akaza ngo noneho ntabwo azongera gukorana nawe cyangwa se atarasaba imbabazi. Undi avuga ati mushaka munyirukane, ntabwo nzamusaba imbabazi nta cyaha nakoze. Noneho kugira ngo bamwirukane kandi ari umunyabwenge bafitiye inyungu, bamuhindurira ahandi. Amen. Bamuhindurira ahandi, wa managa wundi bamuhindurira nawe agambana nawe wundi w'amangurunuka, ari kuba nka 5 cyangwa 10. Amen. None akageza akavuga ngo ntugire ngo ni wawe wari wariboneye, yewe uzare ibyo uzakora. Akavuga musora muri dusheye, akavuga ngo nimumuhe ibyo gukora amafaranga kabiri. Bayamwirunda akicara tuzaye basiko zitamenye akicara gatandatu gusa, ariko ukwesa nayo. Amen. Bamaza kwiki atwara imitoro kandi sibo bamangaje, baramutegeka ariko sibo bamangaje, kandi baramutuka sibo bafite uburenganzira bwo kumwiruka. Yego. Amen. Humura, haleluya. Bafite ibyo gukora, bafite ibyo bakora, ariko bafite kubisohoza mu migambi yabo. Niba bafite ubushobozi bwo kuba babisohoza, hari abaganira ku kwica ariko bafite ubushobozi bwo kukwica. Ntibishoboka. Amen. Noneho undi nawe aba hejuru baza bamubaza atese kubera iki utamuhaye ngo nawe akore. Ati oya, ati akora nabi, afite agasuzuguro, afite ibiki, abo mugwimure mu mujyana ahandi. Abandi bakavuga ati ariko haleluya, ko tutarabona yahombye, ko tutarabona yakoze nabi, ni iki cyamubuza gukora? Yesu nashimwe. Niba gatorero bazatange ikizabo cyo gupromotinga abakozi mu nzego zo hejuru.
wabo niyo batanga mukandidatire barayirwanya kwirangira gihe nabo bajya mu bakandida bajya gukora ibisaho barangije aho ntibakwanyaga bari mu wa mbere. Haleluya! Abo bagara mu bice noneho bigikomeye bona ni ba manager noneho wagiye kuba haleluya mana we agiye kuba auditeur wa auditinga amabranche yose nayo abandi babonye bakora yego haleluya Mungu tena kuri musa haleluya akababwira ngo hatabura n'amasegonda yanaye babandi bamurwanya sange na province teguye isebo auditinga kuri audit auditeur yaje baratitira n'amafaranga yabo bakashira kugira ngo basaga ntacyo bamukire. Amena akavuga akabwira wa wundi cyangwa umwe mu bandi mvuze saa 2 ntukurikire njyaho ngaho ngaho. Haleluya! Reka mubwire Imana izagushyira hejuru y'abanzi bawe abandi bakugeraho ni wowe ugiye kubagendaho abandi bagusekaho ni wowe ugiye kubagiraho ijambo Uwiteka abwira Aburahamu ngo nzakugira ishyanga nirangiza nogeze izina nirangiza imiryango y'isi yose ikomeza gukomokaho. Haleluya! Imiryango yo mu isi ikomeye bivuga ngo abaminisitiri ni abana babo, abashenerali ni abana babo, abacuruzi bakomeye ni abana babo n'abahinzi. Sibyo ikindi cya kabiri rusikaramba bashiramando. Ikindi cya kabiri Imana yakubwiye kujya kukurwanira ku myuka yose y'abarozi bajya baguteza. Urumva hari igihe ubyuka imbavu zavunaguritse ukananirwa no kweguka ukavuga ngo se ko naryamye ni muzima kuki byutse ibintu ni imyuka y'abarozi baba baguteje ikarara igondagura ikarara igupfunagura ukabyuka wabuze intuza wumva imbavu zavunaguritse ariko Uwiteka akurwanira urwo rugamba. Urumva akurwanira urwo rugamba umaze igihe kingana iki byumva kiba mikorofone twumva imyaka 3 bikuriho igihe iminsi ibamisha kwibera n'umwe. Uyu munsi ni umunsi wanyu. Uyu munsi ni umunsi wa nyuma. Ikindi cya kabiri umubiri wawe wose ujya wuzura ibibi. Nibyo by'imange kingana iki 3 nayo urumva ibyayo nabyo ni ibiranga. Yesu nashimwe ariko humura. Haleluya. Haleluya. Amen. Hari ijambo wivugiye ngo si urabona aricyo gishoboka. Ariko uyu munsi birashoboka kuko Imana yamanutse kuko Imana ishebuka. Ibyo byane bishoboka bigasimburwa na birashoboka kandi si wongeye kubikora ni Imana igiye kubikora igiye kubikora. Urumva Yesu nashimwe. Haleluya. Amen. Hari abandi bantu wabwiye ngo mbese nagira ngo genda cyagugu ngo mumeruka kera. Yes, barabivuze bajya gusa navuga ibyo utavuze. Amen. Ariko Uwiteka n'ingabo Uwiteka Data twese wo hejuru araje kugundura amateka abagusuzuguye abakwigicayo abaguhaye akato. Haleluya. Imana ije kukugira neza babibone. Ikindi cya kabiri hari ikintu cy'isambu cyawe dogere uhora ikujya mu mutwe kakutatuma wampaye ubushobozi siko bigenda. Si ubwa mbere ugeze hano se hari aho uzigewe iyo sambu iracyane hano uhora uvuga ngo ikikugane. Imana imuha ubushobozi ibusubire mu maboko. Ese igarukera cyangwa igumye? Imana yayivuze iranayizi ifite
turagusengera garuke mu izina rya Yesu. Imbaraga nibyo nakubwiye ngo ibyizige na kabu zari zigomba kubigarura. Nanone isimba n'imbwebwe zashe cyangwa se zashenye Imana ishoboye. Izina ese Imana irabishoboye. Irabishoboye. Uyu munsi irabishobora kurumva. Kugira ngo bose bamenye ko ari Imana. Yesu ashimwe. Tugiye kumusengera Imana. Haleluya. Amen. Haleluya. Abasimu n'abadani n'abafashe kuri akaku ndabatwitse
manusha umuriro wawe Mana, manusha imbaraga zawe zitwike ibyakandagiye ibyarenze n'izina rya Yesu Kristo wa Nazareti, ibyo byicaro n'izina rya Yesu Kristo wa Nazareti ukaguru gatere, wohereje umuriro wawe, wohereje imbaraga zawe, wohereje gukora no gukomera kwawe muri aka kanya nabohora ibitego abasimu n'abadayimoni, ndasenya imbaraga zose zicana zazimu n'abadayimoni, ndasenya buri cyacyo cyose n'izina rya Yesu bamuteze icyo bamuterereje n'izina rya Yesu, ndabohora imigozi y'abasimu n'abadayimoni yicaye muri aka kagura mu itako n'izina rya Yesu Kristo wa Nazareti, ndirukana abarundi, ndirukana abacwezi, ndirukana nyabingi, ndirukana ibitega, ndirukana amahembe n'izina rya Yesu Kristo wa Nazareti, ndatesha agaciro imyuka yose n'izina rya Yesu Kristo wa Nazareti, imbaraga z'umwijima nazinanije, gukora k'umwijima nakunanije n'izina rya Yesu Kristo wa Nazareti, ndavuze ngo amadayimoni bose nimusohoke mugiye ikuzimu mwagere kuzabimukira. Urakoze kumubohora, urakoze kumutabara, ni mu izina rya Yesu. Noneho uko kameze ntabwo kazongera kumva ukundi, kandi ufite n'uburibwe muri ibi bintu by'iburyo, ura ibyo bimara igihe kingana iki, ariko ibi bimeze nakubwiye iby'iburyo, kuko Satani ashaka guteza mu kibazo cya kanseri y'ibere, ariko mu izina rya Yesu hari imbaraga z'Imana. Haleluya. Ntabwo bizasohoraho unamugira ubwoba, kuko abasimu n'abadayimoni babigambiriye imbaraga z'Imana zikubirukana. Mana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ndamusengeye imbaraga zose z'abasimu n'abadayimoni zicaye muri beza ashaka guteza kanseri, manusha umuriro wawe uzitwike, manusha imbaraga zawe zisenge, manusha imbaraga zawe zizirukane n'izina rya Yesu Kristo wa Nazareti, ndakubita hasi, ndirukana, ndasenya imyuka yose y'abadayimoni y'uburwayi bw'ibere muri aka kanya nonaha, mwambitse ibiganza, twika imyuka yose y'uburwayi muri ibere, witwika abasimu n'abadayimoni y'imyuka ya kanseri n'izina rya Yesu Kristo wa Nazareti, reka yakire kubohoka, yakire gukira, yakire gutabarwa. Urakoze gutabara muri hose, urakoze kumugira neza mu izina rya Yesu. Amen. Ntabwo nongera kumva ukundi mu izina rya Yesu. Amen. Reka n'Imana yacu icyubahiro. Yesu nashimwe. Haleluya. Reka tugire gutya twese. Haleluya. Amen. Ufite ubwoba, ntabwo ufite, Imana ishimwe ko ntabwo ufite. Yesu nashimwe. Umaze iminsi abadayimoni bagutera mu mutwe wawe, uranyumva? Umutwe wawe ukumva urasa naho uri kwiga. Ikindi cya gatatu, ukunda kumva ijeri mu matwi. Ijeri urazizi? Urazizi? Urazumva nazumva. Wowe umara igihe kingana iki? Imyaka myinshi n'ingahe se? Bw'ijana? Imyaka irindwi. Ariko mu izina rya Yesu. Haleluya. Haleluya. Ese Yesu adashobora iby'imyaka irindwi cyangwa ashobora iby'umwaka? Ashobora n'uwa 38 ku kidendezi yarabishoboye gukorera muri rata, nawe uri muri aka kanya. Yesu nashimwe. Ariko wakorekaga kumusengera muri bandi bamuboka, banamusengera mu bamuboka. Reka tuzamure icyoro cy'Imana. Ngo Imana ibwira Aburahamu, haleluya, ngo nzongera izina ryawe. Ariko abantu bashaka kongera, hari abantu bashaka kongera. Imana ishimwe. Yabaye ntabwo banazi n'icyo bivuga. Hari abantu bashaka kongera. Uyu munsi Imana ishaka kongera izina ryawe. Amen. Haleluya. Haleluya. Ukajya kubona ukabona urugo rwawe, urugo Imana iritegura. Yesu nashimwe. Amen. Wibagije amateka yawe. Hano mbato
ayo mafaranga. Amen. Baragize ubukwe bwabo bugiye kuba ngo bakajya kwa Kigali bagaca amababi ngo bakayabara ngo ni inoti. Haleluya. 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 Ndashaka kubwira ngo umura wawe ntabwo azajya guca amababi. Uwawe ntabwo azajya ibitaro bya Satani. Ahubwo ndagira kubwira ngo abantu bagiye guhagarara imitima bavemo ukwera ibyo Uwiteka agiye kumukorera. Haleluya. Amena. Nagiye kubona mbona uri muri Range Rover kandi ikindi cya kabiri ntabwo uzaturira. Ngo mwese mugira ishyari. Ariko nawe afite ishyari tuzamuha ikintu cy'Imana. Ariko ubundi uzaba ubishaka ube n'ahandi ubishaka, ariko igihe kinini ntabwo ari icyano mu Rwanda kuko Imana igiye kuguhera umugisha ahagutse. Yesu nashimwe. Haleluya. Kandi izongeza izina ryawe kandi izamugira ishyanga rikomeye. Abashaka kwitwara bakiri kare sibyo? Umvise? Amena. Ngo kuko wakunze gukiranuka ukaba mu bumwe bwiza, nanjye nicyo nzagira gute? Nicyo nzagira gute? Nzagukiriza. Ukimwawe kubivuga ariko. Amina. Haleluya. Yesu nashimwe. Nugera mu bwami bwawe uzanyura, ariko birashoboka ko uzabona umuti. Simba kugira kumfasha ahubwo abantu bagira hano bakibagirwa ko aricyo byagezemo. Mana urakoze kuko ari wowe ugira icyo ukora ugakemuka ukagikomeza. Uyu ni umwana wawe n'umushakashatsi wawe ugaragaje izina ryawe icyubahiro. Ndakwinginze ngo mesaje umubwiye cyangwa se ibyo umubwiye bisoreshe kwihuta. Ukure inzitizi zabyo zose, ukure amabariyeri yose. Abasimu n'abadayimoni bafushye ariko bakubise hasi mu izina rya Yesu. Ndatura mu izina rya Yesu. Ubwiza bwawe kuri we, igikundiro cyawe kuri we, ndatura gusora kw'amasezerano yawe kuri we. Reka avugaye nawe nona ngo akurinze ibitero byakugenda ngo biga ubuzima bwawe. Uranyumva? Ikindi cya gatatu, arambwemo akurinze umubabaro mu mutima wawe wakuzaje mu bikomere byo mu mutima wawe. Ikindi cya kane, Imana irambwemo kurinze amarira yari kuzahura ku buzima bwawe. Urumva? Ikindi cya gatanu ntangize. Yesu nashimwe cyane. Haleluya. Imana irambwemo ikurinze kwikorera amaboko. Kwikorera amaboko urabizi? Sawa. Reka nisengere Imana. Tugusengere. Imbaraga z'Imana zikurwanije. Kandi ukunde gusenga niko butabazi bwawe. Uranyumva? Ukunde gusenga nibyo mubwiye. Nubwo waje witemberera yenda n'umushyitsi, ariko ukunde gusenga. Ukizwe. Ubatizwe. Warabatijwe? Wabatijwe muri ore gucaca kera ubususengera ntusengere saa Imana ikugirire neza. Komeza usenga usengera usanga barwanya, ariko rero Imana ikugirire neza kuko Imana yanyeretse rwose ko umuriro wasinye muri wowe. Usiga umeze nk'umuntu utarigeze uba mu gakiza. Gusa nina kubivuga. Wowe byumva mubyiyumvamo. Wumva ari kiri muri wowe. Wongera rero ukanguke. Niyo mpamvu bari kubwira ngo batizwe, nakundaga ko utarigeze abatizwa. Ko
kubera bikurikije kubera umuriro wazimye muri wowe. Nta kantu na gato kakikuranga umukristo. Ntabwo ariko ndomugira gucira urubanza, ahubwo ndagukura kugira ngo Imana igutabare, hanyuma nagize kurengera. Sibyo? Ikintu cya gatatu, Mana Data twese uri mu ijuru, ndagushimiye kuko ari ugira icyo ukora ukagikomeza. Tabara umwana wawe, wongere umukore muri Rashayo, wongere umukore kuri musozi, wongere umuzane mu ruhongore rwawe, umugirire neza, umufate akaboko, umurwane intambara zose zimuriho, umugire neza kugira umugisha, kuko uri Imana yumva gusenga, uri Imana ishobora byose, uri izi byose, uri Imana ikora byose, uri Imana idahindurika, uri Imana mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti. Ndakwinginze ngo mugire neza kugira umugisha, abone ukuboko kwawe kuri uyu munsi, abone imbaraga zawe, abone imirimo n'ibitangaza byawe. Ubwo burwayi bwawe bugiye kumugeraho, ubwirukane ubuteguro, abo mugire neza kugira umugisha kuri Imana bwagusenga. Urakoze ko ubikoze mu izina rya Yesu, amen. Ese ko hari n'ikindi mbona cyo mu bapfumu, hari ikintu kimeze wakemera utacyemera, niyo mpamvu warakivuze nanigendera. Sawa, Imana ikugirire neza, warangije. Ntuzabajyemo cyangwa ngo bagushuke ugende, sibyo? Hano ntabwo tuba turiho duca imanza, ahubwo tuba turiho tugira gute? Haleluya. Umuntu yahisha umuntu ariko ntiyahisha Imana. Se muracyahari? Tugiye gusenga, reka turekere aho ngaho, ni byinshi ariko Imana igire neza, ibatabara. Yesu nashimye, ibacire inzira ibiyeri, si byose? Amena. Ese umunsi murashaka gutabara? Murashaka gusurwa n'Imana? Hari igihe mba ndi kugenda ngahaha wenda bikaza kuvaho, cyangwa se hari n'ibyo nagiye nandika kubera igihe n'ubukene bikarangira, cyangwa se nko kubigiza ijambo ugahita nikuramo indirimbo bikaza kuzima. None amen. Ubushize uzagaruke tuzaguha indirimbo muzi wahanze ziwe, hanyuma uririmbe, hanyuma abadayimoni bagutsikamiraga bakorwa n'isoni bakurekure, inzira zawe zifunguka, sibyo? Sawa, Imana ikumugisha, sibyo ra? Cyangwa zarihindure nawe n'abantu. Erega impano tugomba kuvuza impano, abadayimoni bagashya bakagenda. Yesu nashimye. Mana mu izina rya Yesu, ndahagarika imbaraga zose z'abazimu n'abadayimoni, imyuka y'abarangi, imyuka y'abacuruzi, imyuka y'abanyabingi, imyuka y'ibitego, imyuka niwe rero bacumbikira bakakuzaho. Murumva uvuye hano ukajya mu Cyanzu wagenda nk'iminsi 3, ni hagati, ni hafi yawe, ni hafi ya Tanzania, hano begeranye na za Muyinga iyo ruguru. Uretse cyane ngambe ikintu rero ukazamuka Muyinga ntamurikiraho Cyanzu, ni hafi ya Tanzania. Niho rero bari barakongeye n'abavanye babita ngo n'abadayimoni bitwa Mwicanyi. Nibwo bwa mbere kuko ari abadayimoni bitwa Mwicanyi. Barashaka kunyura bakakwica. Yesu nashimye. Numve rero Yesu nashimye. Nagiye kuba nawe bari kuzamura serikali n'imva bazayazana kuri uyu w'Imana. Hallelujah! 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 Baba fashe
barafashe mu misaya no ku maboko yawe no ku kuboko kwawe. Imana yacu icyubahiro. Amen. Yesu nashimwe. Imbaraga zose zamutera, ibyo yatambuye, ibyo bamutaye, ibyo bamujugunyeho muri aka kanya umuriro w'Imana, imbaraga z'Imana. Ndabona nakubwiye ngo murekure, wari wicaye muri uyu mutwe, ndakwirukanye, vamo, sohoka, ndakwirukanye, sohoka, ndakunanije, aho wavuye hose, uko ungana kose, uko umeze kose, imigambi ufite yose, ndakunanije, mpamagaye umuriro w'ijuru, mpamagaye imbaraga z'ijuru, sohokamo, murekure, mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti, ndakunanije. Abazimu mwese mushyi, dayimoni mwese mushyi, abarozi mushyi, nyabingi mushyi, ibitega mushyi, amahembe mushyi, mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti, umuriro w'Imana n'umatwi, sohokamo dayimoni. Rekura umutwe we, rekura agatuza ke, rekura mu mugongo we, rekura mu nda ye, rekura amaboko ye, rekura amaguru ye, rekura mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti. Ibyo byose ndakwirukanye, ndakunanije, mubujije uburyo, mubujije amahoro, sohoka mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti. Umuriro udasa, dayimoni vamo, sohoka, genda, ndakwirukanye mu izina rya Yesu. Abazimu mwese mushya, bari mushya, nyabingi mushya, ibitega mushya, amahembe mushya, ndabirukanye, ndabananije, sohokamo, mubujije mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti. Aho wari wicaye nawe wagurukije, ibyo warufashaga dukwambuye, ibyo witwazaga byose dukwambuye, mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti. Umuriro udasa, vamo murekure, genda, va muri uyu mutwe, sohokamo mu izina rya Yesu. Urumva mu matwi umwemeze gute? Urumva rizajere mu cyumvamo mu mutwe urumva rigikeramo. Yesu nashimwe. Imana yakuvuzeho ngo ntabwo ari Imana indi kandi ngo ntabwo ari Imana isaza ngo yibagirwe. Iyo gutoranyije abana b'abantu badahari, iyo kwibitse abana b'abantu Mana
amina nawe arimo. Mana y'amahoro iragukiza kuko ni Imana ishobora byose. Ndavuga twese gukora ibintu bitangaza. Kirimo umuntu ukunda kwibagirwa muri we cyane. None ahangaha nawe unaza barabasengera akantu kose akahita kibagirwa uwo mwanya. Ariko Imana y'amahoro uzi ko Imana ikwiciye inzoka yakugendaga ajyaga yumva ibyaha. Imana yacu ni ishimwe. Avuga ngo Imana ije kubakiza kuko ni Imana ishobora byose. Ikindi ni kuba Imana ivura umuntu urwaye ugutwi. Sinzi niba arimo hano yumvamo imisonga mu gutwi kumwe, umuryango w'imisonga kubiteye mu gutwi, nawe baragusengera. Ndabona Imana iri gukora imirimo n'ibitagaza. Hari umuntu hano waragiye ngo kunywa ibinini. Mana yavuze ngo ije kubirangiza kuko ni umwanya w'amahoro. Kandi ngo mutere hariho kuko isinzi yatashye muri mwebwe. Imana yacu ni ishimwe kuko ni Imana y'amahoro irera kandi Imana irambwiye ngo igiye kuzana ingoma. Hano hari Imana igiye kubatera. Imana igiye kuzana ingoma. Imana yacu ni ishimwe. Hari ibintu Imana irambiwe mu ukuri. Kandi mu ukuri birabirambiwe. Kandi birabirambiwe. Papa Imana y'amahoro yambwiye ngo hari ituro ry'ishimwe. Uwavuze ngo nukiri ibintu bikurimo. Ndetse nabonaga bigenda bigusa nkaho ushomajwe tumeze n'ishimwe. Kumva utuntu dushomba umubiri wawe. Imana y'amahoro mu gihugu cyo mu ijuru yavuze ngo ije kugukiza burundu. Ngo kubera ko wavuze ngo ningira ubu burwayi ngo nzashima Imana. Ubwo ari wowe urakijyana iwanyu murandeke. Amen. Nahamagaye mujye mwihangana. Imana yacu ni ishimwe. Imana yacu ituro wavuze ngo Mana nuyiza ibi bintu bijya bigera mu matwi. Mana nzagushima kandi nzagaragaza. Kandi wakize. Ese Mana yateganya. None se twabyohereje mu cyamuso iyo byavuye. Mana wakize. Wakize cyane. Ngamubwire papa. Ituro Mana ikumira. Muzagabanya kabiri. Amen. Amen. Mugabanya kabiri. Uzaturuka hari tubire ngo uwo yaje. Kandi Imana iragaya abantu bagashima. Imana iragaya. Sabasubiza ibyanyu. Oya. Shumba rero ajye nyihanganira. Izabasubize ibyanyu. Oya. Tegure gushima Imana. Sibyo? Mujye mushima Imana binagaragara ko mwashimye Imana. Imana yacu ikakomeze. Imana yambwiye ngo yavuga ikirije umuntu ufite ikibazo cy'umutima. Ubu mutima uratera cyane. Imana yambwiye ngo yagukijije kuko ni Imana ishobora byose. Kandi ni Imana murera igakirana. Ikindi hari umuntu wari ugira ikibazo kumva ameze nk'utwite mu nda. Kumva ameze nk'umuntu utwite mu kanya kumva abaye muzima mu kanya kuba ikintu kimuremereye. Umuntu yaba turimo. Imana yacu ni ishimwe nayo baragusengera nzi neza ko Umwami ari bubikore kandi birarangira burundu. Murakira rwose. Ikindi harimo umuntu Imana hano mu gihugu cyo mu ijuru ivuye indwara ya hemoroyide. Ari umuntu uyirwaye. Hemoroyide akunda Imana ikirije iyo ndwara. Imana yacu ni ishimwe. Hemoroyide Imana yakukirije. Witeka nyiriga bakuramburiye amaboko uhumure. Imana yacu ni ishimwe. Ikindi Imana ivuye umuntu ufite ikibazo cy'umutwe w'umusaya, kubabara cyane mu musaya, akumva arimo arabara mu mutwe. Imana y'amahoro irambuye amaboko ikijije abo bantu. Umereye nabi Imana y'amahoro nimukoze kuko irera igakiranuka. Hanyuma harimo umuntu ukunda gusenga, yamara gusenga agera hagati bakumva ibyo yasenga ngo birikubye. Aho bakumva rwose ibyo bitanu. Abantu baba bambereho abo barasengera bw'umwihariko kubera ko Satani yajyaga bavangira mugatangira gutekereza
bwa nyuma mwari mugeze musenga bikabananira, harimo n'undi muntu usoma ijambo wakumva arimo arasoma ikinyamakuru agahita abika atagejeje mu rugo yatangiye gusoma ku buryo atarimo gusoma. Abantu barasengera b'umwihariko kuko Satani yaje kubasahura. Mana Mungu ibagire neza kandi ibashyigikire mu mwami. Kandi ni ukuri Imana yo mu gihugu cyo mu ijuru yari gakirana mushu irambwiye uje kuguhemba byinshi, nako ije kuguhemba byinshi. Imana ije kuguhemba byinshi, Imana ije kuguhemba byinshi. Iyi Mana irambwiye ngo intebe ugiye kwicaramo mu modoka nta n'imodoka ni murayije. Iyi modoka ugiye kubona ngo ntabwo uricara munsi yayo n'imwe mu modoka, bivuga ngo ni imodoka utaragendamo, ni wowe utaragenda. Iyo ni Imana y'amahoro igiye kuguhemba. Wa gatanu aragenda ahita akibyara. Yego. Yesu ni igitsina gore niba ari umukobwa ariko acyari umukobwa ntabwo. Murakibona mwese? Murakibona? Zero mu yako Imana kose. Igihe kibyara yavuye no kwa gatanu. Yesu nashimwe. Abo hirya hari bazare batakibonye. Imana yacu irashobora cyane bikoze mu izina rya Yesu, amen. Ngaho bakurikira. Ubwo sawa utarabyumva ko oya arakubaza utakumva biki urabyumva n'ubyumva nta kunyumva Mana mu izina rya Yesu ndabohora uyu mumama imbaraga zose arwaye zamutanga zamugendagaho ndazinanishe mu izina rya Yesu. Ndaturagukira naturagoboka natuvuye muri bitangaza ibyo bamutereje byabo bitari byamushinye byamwatuye byose bikuza hasi. Umubare w'Imana nibatwike imbaraga z'Imana zirukane mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti. Uri Imana ibohora, uri data twese uhoraho, ndirukana abasimu, ndirukana abatari, ndirukana nyabyo, ndirukana ibitega, ndirukana amahere. Dayimoni mumurekure mu izina rya Yesu, mumuveho mumurekure mu izina. Bikunda kugutera nijoro katika jina la Yesu Kristo Imana ibamusega kushaka na hili Imana ntawe irabeza kugira ngo sohoka mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti. Imana imbaraga z'Imana dayimoni murekure genda murekure muvemo sohoka muvemo sohoka murekure rekura demoni urinde ndakubaza izina rya Yesu.
kwande ikabaza amazina y'Yesu w'Imana mbaraga z'Imana ikatuna kwande isha soka rumva uragenda wasubira ikatuna kwande ikatuna kwande ndakubaza umwero w'Imana n'ugutwi ikatuna kwande kwa mugisha soka rona urugendo soka muvemo soka ugende muri mwamburi bangahe icumi gusa ndamusohokemo uyu mwana ibyamujyana n'amatwaza n'ito mu izina rya Yesu urakoze kumuhoye izina rya Yesu mu izina rya Yesu amen. Mana ndabohora uyu mwami mbaraga sakwa izabutakazamuka zose bazirukanye mbohoye umubiri mbohoye ibyo byose urakoze kumuhoye kandi urakoze kumugirira neza izina rya Yesu mu izina rya Yesu amen. Mana katika jina la Yesu Nazareti Nyumwana kwao Mana kwa uyu mwana wasimu na wataimoni ubumugana birukanye imbaraga zose zamufanya zose ndazirukanye mpamagaye kwano kumuragwa mpamagaye muri imbaraga kuri we reka ukizumuka n'izina ry'Yesu imbaraga zose z'ubutazamutego urakoze kuri Imana igira neza urakoze ukarwanya icyo cyokakire ukagikomeza reka umugire neza kugira umugisha umukorere neza azakora gushima muri maza urakoze mu izina rya Yesu. Uri Imana igira neza udatapfe sora ubirukanye wasimu na wataimoni sajana kuri mama imbaraga zose z'ibitero byose namujyane ngo ndazirukanye imbaraga z'umujinya zose n'izina rya Yesu ndazinanije uri Imana igira neza. Soa gutabira bitamo kandi mu muryango wawe waranapfuye kera ariko wavuze ngo n'ubundi n'umuyobora ko nta kazi imarira urumva niyo mpamvu n'igihe umwana azirukanye ndatura kubohoka ndatura imirimo n'ibitangaza kuri uyu mwana n'izina rya Yesu wakoze kubikoze. Mana uri Imana igira neza mama reka umutabara umurengere izi mbaraga zose zo murasirazuba bakugendagaho abarozi abapfumu nyabingi bitega amahembe bose ndabananije mu izina rya Yesu wa Nazareti ndatura umuriro ndatura imbaraga zawe ndatwika abazimu n'abadayimoni ndatwika imyuka yose y'abarangi imyuka yose y'abacwezi imyuka yose ya nyabingi ndavuze ngo nimushe mumuvemo nimushe mumurekure umuriro w'Imana nibatwike imbaraga z'Imana zibirukane mu izina rya Yesu wa Nazareti ishatayimo cyumurekure cyugende cyadakwirukanye cyadakunanije umuriro w'Imana umuriro ishumuvemo cyumurekure genda ndakwirukanye genda ndakunanije genda ngurusha uburyo ibyo wakoze byose ibyo wamukoreho byose bitesha agaciro umuriro w'Imana n'umutwike imbaraga z'Imana zikwiruka abarundi mushe yamenye mushe ibitega mushe amahembe mushe mu izina rya Yesu amufasha wese aho muri wose uko meze kose uko mugana ko ikanye umuriro w'Imana imbaraga z'Imana ndayimo wese isha ndakunanije cyadakwirukanye cyangwa
umuriro udasa, imbaraga zidasa. Dayimoni, dayimoni, urinde, urinde, urinde dayimoni, urinde, urinde ndakubasa, urinde umuriro w'Imana, imbaraga z'Imana. Dayimoni, urinde dayimoni, urinde, urinde ndakubaza umuriro w'Imana n'ubutwika imbaraga z'Imana zikwirukane, wo mu muriro udasanzwe, wo mu imbaraga zidasanzwe. Urinde dayimoni, urinde, urinde umuriro w'Imana. Banzishe noneho, banzishe hose, banzishe aho uri hose, ukomeze kose, ukungana kose, imigambi bafite yose ndagutwitse, ndakunanije, ndakwirukanye. Sohoka, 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 sohoka. Sohoka ugende, urinde, urinde, urinde dayimoni, urinde. ntabwo rero urashaka kugira ngo ukazigera kabona Kubera ko kazi wowe witwaje ushaka natari ibyo wamusize n'ibicere wabimuye ntabwo ugakira no kugira akagore tugafite amafaranga bakigendera bahungu nta n'umwe uzigera umujyana wakarose kudashaka umufashe umuhungu wanjye umuzaciye igihe kingana kiri murimo hashize imyaka nk'itandatu imyaka 6 ubu bagakomye kuba karashatse bafite urwo rwiza ariko kubera kandi kurwanya ntabwo bazigera gashaka uri muri twade insina de umuriro w'Imana yitwa Ezekiel izina Yesu uramurekora shaka murekure nonaho murekure warufashe wamufashe naramufashe ku maso ubwo ikarere umunota wanjye izina Yesu murekure ngakora ibyo byose watwaye wamuve mu maso igikundiro cyawe twakire kure mu izina Yesu genda uzagaruka murekure hose rero uramurekura shaka nasaza zone kohereza ngaho murekure hose rekura kwa kugeze kugenda